6 y'amavuko, ku bw'umutekano we twamwise Gahigi muri iyi nkuru, ashorewe n'abashinzwe umutekano muri uyu murenge wa Kabarore, bavuga ko bamufatiwe ahazwi nko mu Kamenge ari kubaga imbwa imwe muri eshatu yari afite. Ibi nawe ntabihakana, arabyemera, ndetse akavuga ko yabitewe n'inzara, dore ko ngo inyama zimwe muri zo yari yamaze no kuzitapfuna. Zari imbwa zanjye eshatu. Ni iki cyaguteye gufata umwanzuro wo kubaga imwe muri yo, cyangwa se n'ubundi usanzwe uzibaga? Byagenze gute kugira ngo ubage imwe? Njye nari nshonje, kandi nta hantu nari nziho kujya kurya. Nuko bigenda gute? Ndayifata, ndayica, ndayibaga, ndateka, ndarya. Hari izo wari wariye? Njye nariye akaguru konyine. Eh? Kuri izi ngizi havuyeho akaguru konyine. Ni ubwa mbere wari uriye imbwa? Ni ubwa mbere, ni ubwa mbere. Ntabwo base wari ufite ko zari bukwice izo nyama z'imbwa? Ni uko nari nzi ko bazirya, ni uko nari nzi ko bazirya. Hari bagenzi bawe wari uzi ko basanzwe bazirya? Nabyumvaga ngo barazirya. Bamwe mu baturage babonye ibi bagize ubwoba, bavuga ko bashobora kuba bahaha imbwa bazi ko ari inyama z'inka bari kugura. Nanjye ndumiwe. Nabera nanjye najyaga ngura inyama, ariko sinari nzi ko nkabura uyirebe uko isakuriye ukayigura, wamenya ko ari nk'akantu nk'ihene y'agasozi, za zindi biteje, ukayigura ntabwo wamenya ko ari imbwa. Urumva ko twaziriye tutabizi rero, ariko ntabwo nzongera, wapi. Uzajya ugiye wibagiye. Ntabwo nzongera gutuma hari umwana wo mu rugo wagenda ngo ararya inyama izo abonye zose. Kubera iki? Kubera ibyo mbonye. Navuka, mfite imyaka 54, nibwo bwa mbere mbonye abantu barya imbwa, ni ubwa mbere mbonye abarya imbwa. Twagerageje kuvugisha inzego z'ubuyobozi zirebwa n'iki kibazo, gusa ntibyadukundiye, ariko abaturage bagakomeza gusaba ko ababishinzwe bakwiye gukomeza gukora ubugenzuzi, cyane cyane ahacururizwa inyama zitandukanye, kuko abaturage ngo bashobora kuba bagura inyama z'inyamaswa nyamara bazi ko bari kugura inyama z'amatungo. Birasaba ko bajya batugenzurira uko bukeye n'uko bwije, kandi bakazipima buri munsi. Use wewe urareba biriya bintu, ureba uyireba ko utagura, wapi pe. Twaraziriye, ahubwo ntabwo twabimenye. Ariko murazinutswe, uragira uti Oya, sinzongera, ni ukuri. Ikintu ntibagiye nta nubwo nzongera kukigura. Ubu se bayishyize muri buca, ntabwo wabona ko ari inyama isa neza? Sawa rero.